duherukana ubwo Iriza na Sano bari barimo basomana, ubwo mama Sano ahita asohoka mu nzu, ubwo abari kumwe na Yanisi ndetse na Rinka bari gukoma amashyi. Sano ababonye ahita avuga ati mwaje ryari se? Yanisi ati mwari kutubona sera, twaje muze muri kuganira tubaceho nimwabimenya, natwe nyine ubwo twanze kubarogoya kubera yuko ari ibingibi twashakaga. Rinka ati ubu ngubu noneho mugiye kubana rwose nk'umugore n'umugabo bya nyabyo, ntabyo kuvuga ngo mubanye muzahana divorce, kandi rwose turabyishimiye cyane. Yanisi ati iri nizere ko noneho rwose bikurimo. Iriza ati yego rwose bindimo. Mama Iriza ati wundi se iyo mubigenza gutya kera mwakomezaga mugaragaza ko mwangana kandi mu mutima wanyu mukundana mubizi. Rinka ati ese ibya papa byarangiye gute ubundi? Sano ati namuritse aragenda ariko ntago azacika ngo bikunde. Rinka ati rega niyo yacika njye ntacyo bimbwiye, icyambere nuko ubu ngubu rwose mukundana bya nyabyo. Igikurikiyeho nuko tugiye gufata ibintu bya Iriza nyine tukabishyira mu cyumba cyawe. Iriza ati kubera iki? Rinka ati nyine mukajya murarana nk'umugore n'umugabo. Iriza ati tukararana? Mama Sano ati kuhagira ngo sinabwo uri kubyumva neza iri, urabizi nyine ni ibisanzwe, umugore n'umugabo nyine basezeranye baba bagomba kurarana mu cyumba kimwe. Mwebwe rero ntabwo byabayeho kubera ko mutakundanaga, ariko iki ngiki rwose nicyo gihe ngo bibe. Yanisi ati mugomberega no kuduha umwuzukuru. Mama Sano ati cyane rwose iri, hari ikibazo ra? Hari ikibazo waba ubifiteho? Iriza ati simbizi. Sano ati ntugire ikibazo, rega icyo ushaka nicyo kigomba kuba rwose, si ngombwa yuko bigenda nk'uko bari kubivuga iri, ahubwo wowe urambwira icyo ushaka yuko dukora nicyo turakora. Yanisi ati ngo iki? Ku buryo se buri wese yarara ukwe n'undi ukwe? Ibyo bintu si ubwo byaba ari ibiki? Murararana rata, sibyo rata iri? Iriza ubwo niyavuze ahubwo ahita agenda, maze Yanisi ati bigenze gute se ko mbona yise agenda? Rinka ati ntabwo abishaka nyine, si ubibona se? Sano ati si mwese muri kumushyiraho igitutu, muramubwira kurarana nanjye kubera icyo atabishaka? Yanisi ati kuki se atabishaka kandi mubyemerewe? Mama Sano ati ntababeshye rwose nanjye sindimo kumva impamvu Iriza asa nk'umuntu utari kubyumva kubera yuko mwarasezeranye kandi muba mu nzu imwe, ubwo mwakundanye mugomba kurara no mu cyumba kimwe. Sano ati uko nyine niko mubyumva, kandi na Iriza ubwe afite ukuntu abyumva, sindamuhatiriza ibyo adashaka, ndategereza we ambwira icyo ashaka, kandi rwose mumbabarire nimwongere kumubangamira. Mama Sano ati ugira ngo sini tugiye gutaha? Twari tuje hano ngo tube turi kumwe nyine namwe tubaganiriza, tunarebe yuko byibura ameze neza, ariko ubu mwakwiganiriza kubera ko mwamaze kuba abakunzi ntabwo mudukeneye, rero tugiye kwitahira. Yanisi ati ngewe ariko nshaka yuko ibintu bya Iriza bijya mu cyumba cyawe rwose Sano. Sano ati ibyo ngibyo bireke ndabyikorera, mwataha rwose niba mubishaka nta kibazo, ariko mubanze mugire ikintu rwose mufata cyo kurya. Yanisi ati reka tugire vuba, ahita agenda ari kumwe na Rinka. Sano asigarana na mama wamubwira ati Sano ube umuntu w'umugabo. Sano ati mama mbabarira rwose ibyo bintu byawe ubireke, sinshaka guhatiriza Iriza, uriya mukobwa arananiwe cyane, cyangwa se akaba anakifitiye ubwoba bw'ibyo papa nyine yari agiye kumukorera, rero ntabwo nshaka rwose kumubangamira. Icyo nzi cyo nuko mari kandi nawe arahari, tugiye guhorana igihe cyose. Mama Sano ati nibyo rwose, hanyuma se ibijyanye na papa wawe niho uzakura ibimenyetso? Sano ati ibyo ngibyo bindekere mama, ako ni akazi kanjye, kandi humura byose mbirimo neza, bizagenda neza, ahubwo hari ibintu nka bibiri ndimo gutekereza gukora, gusa ariko bisa nkaho bikomeye, nta nubwo nzi yuko bizakunda. Mama Sano ati ni ibiki? Sano ati nyine Iriza akunda kuvuga ngo yifuza kumbona, kandi nyine nanjye ndifuza gusubiza icyifuzo cye, ubundi akambona, nyine nshaka yuko areba nyine muri make, nshaka ko abona. Mama Sano ati ko icyo kintu se gikomeye Sano, kirakomeye pe, sinzi ko bijya binabaho rwose ko umuntu utareba yakongera akareba, keretse hari ayo maso ari amaso arwaye gutyo bisanzwe, ariko Iriza sinzi yuko byapfa gukunda.
Sano ati nanjye rwose ndabizi yuko bitoroshye, gusa ariko niteguye gutanga buri kimwe cyose kugira ngo bikunde. Amafaranga si ikibazo, uko yaba angana kose rwose nayatanga kubwe. Mama Sano ati ni ugushaka nyine ukuntu wavugana n'abaganga bavura ibijyanye n'amaso, ubwo nubabwira nyine ukuntu byagenze kugira ngo Iriza ahume, bazakubwira niba bishoboka nyine ko yakira. Hanyuma se ikindi kintu cya kabiri wari umbwiye ni ikihe? Sano ati nyine mama, ntabwo wakumva ukuntu Iriza yanshimishije umunsi yamuzaga nawe. Cya gihe azi iwawe akanakuzana hano, numvaga byambangamiye cyane ntanabishaka, ariko byatumye aduhuza, none ubu ngubu tumeze neza. Nanjye rero nshaka kumushakira umuryango we. Nyagasani mama Sano ati watekereje rwose neza cyane mwana wanjye. Iriza buriya ni umunyamahirwe rwose kuba agufite. Biratangaje kuba wumva yuko rwose ukwiye kumushakira umuryango we, ariko se uzabigenza gute? Uzahera he mwana wa? Uzashakira he? Sano ati simbizi, ariko nzabikora mama. Mama Sano ati ubundi se ubwo wabimenya gute niba batarapfuye? Cyagiye ubwo bakoraga impanuka. Sano ati rega umuryango buriya bari munini mama, wenda nuko nyine nta makuru ahagije mfite, ariko se yarivukanaga. Ubu se habura n'abandi bantu wenda niyo baba bavukana na se cyangwa nyina. Icy'ingenzi ni uko yabona abo mu muryango aturukamo. Mama Sano ati yego rwose nibyo pe, tangira rwose ubu ngubu bikurikirane, ubwo nugira nyine ubufasha ukenera uzambwira, ariko si ibyo bintu byose uzabyifatanya. Sano ati byose humura mama, ngomba kubikora rwose kubw'umugore wanjye. Ndakomeza nshaka ibimenyetso, nanashaka kandi ukuntu mvugana n'abaganga, ubwo kandi ni nako ndakomeza nshaka n'amakuru menye iby'umuryango wa Iriza. Na Lucas kandi azamfasha, namwe nimba akenera nzababwira. Ahubwo ubu ngubu ngiye kujya nkorera ahangaha mu rugo, kuko sinajya musiga ahangaha wenyine pe. Mama Sano ati hanyuma se buriya ntiyabwira Yanisi cyangwa Linka umwe muri bo akaza kuba ahangaha, cyangwa nyine ukanashaka umukozi? Sano ati yego rwose umukozi we ni ngombwa, ahubwo mudushakire naho Yanisi na Linka simbashaka pe. Hari ukuntu nyine bahinda mu bintu, kandi rwose mbona byabangamira Iriza. Ndabanza mbitekerezeho neza hanyuma nawe mubaze. Mama Sano ati nta kibazo, ndabona bwije rero, reka ndebe bari abakobwa maze baze dutahe. Mama Sano ubwo aragenda akabareba, ubwo bakahita bataha. Wanyeretse ubushuti budafite uburyarya, wankunze nkaho ntayandi mahitamo ufite. Tugarutse kuri Iriza yicaye ku buriri mu cyumba cye, Sano arinjira maze araza amwicara iruhande, nuko aramubwira ati Iri, nizere ko utabangamiwe n'ibyo ba Linka bavuze. Iriza ati oya, ntabwo byambangamiye. Sano ati none se kuki wahise ugenda? Iriza ati simbizi, ariko nyine hari ukuntu ntabyumvaga neza, ubundi se weho niko ubishaka? Sano aramusubiza ati icyo ushaka nicyo nanjye nshaka, kandi mu by'ukuri nta mpamvu yo kuba nakurikira nyine kubera yuko bavuze, ahubwo ugomba gukora icyo ushaka bikurimo, nta nubwo natuma rwose ukora ibyo udashaka. Hagati aho ariko urabibona yuko nyine ntazajya njya mu kazi ngo ngusiga hano wenyine, hakenewe umuntu nyine muzajya mugumana. Iriza ati shaka umukozi. Sano ati umukozi ariko ntabwo ahagije wenyine, wenda mushaka yego, ndetse ndanashaka n'umuzamu kugira ngo hatazajya hagira umuntu winjira hano uko ashatse, ariko kandi hakenewe n'undi muntu. Iriza ati wahamagaye Mikase? Sano ati ubwo mperuka kumuhamagara telefone ye ntabwo yari iriho. Wakwemera se ko hagati y'abashiki banjye Yanisi na Linka hagira umwe uza kuba hano? Iriza ati nta kintu bintwaye, ariko nyine ntabwo mbamenyereye cyane, gusa Linka ntaribiwe yaza. Sano ati oya, njye simbishaka, ndaza gushaka uko nabona Mika, wenda nyine nibyanga nibwo turashaka nyine ukundi kuntu tubigenza. Ngaho ryama, nanjye reka ngende ubwo nahejo. Iriza ati nizere ko ntacyo ariko bigutwaye. Sano ati biki se kandi? Iriza ati nyine kuba tugiye gukomeza kurara gutya. Sano ati ntugire ikibazo rwose, njye ntacyo bintwaye pe, niba ari byo bigushimishije nta kibazo. Iriza ati wenda weho ariko ntabwo wishimye. Sano ati Iri, ntutekereze ko ntishimye, niba wishimye nanjye ndishimye, kandi ntabwo natuma nyine ukora ibintu udashaka gukora. Ngaho ryama. Sano ubwo agiye kugenda,
Iriza aramubwira ati buretse gato. Sano ati hari icyo se wibagiye kumbwira? Ngaho mbwira. Iriza ati nyine njye nawe turi umugore n'umugabo, ubwo nyine twemerewe kurarana, none ariko siko bigiye kugenda, ndumva harimo ikibazo. Sano ati ariko nta kibazo kibirimo pe, kuba umugabo n'umugore bararana ntibisobanuye ko baba badashaka kurarana. Iriza ati ntabwo bishaka se ko turarana? Sano ati se ubundi weho ko numva ufite ibibazo byinshi? Njye ndabishaka kuko nta cyanshimisha rwose nko kurarana n'umugore wanjye nkunda kubi, ariko se we niba atabishaka bigomba kuba ari uko nawe ubishaka, sibyo? Iriza ati ariko ubundi turi kuvuga ku biki? Nyagasani. Sano ati kurarana nyine, hari ibindi se urimo kuvugaho? Iriza ati ibindi bihe? Ntabyo, ni ukurarana. Sano araseka ati ariko se Iri warasaze, uranshimisha rwose, niyo mpamvu kuba mu isi rwose utarimo byangora, ngaho reka nyine nigendere. Ubwo ahise amusoma. Sano aramubwira ati basi urare neza mugore mwiza, ndagukunda cyane. Sano disi ugahita agenda. Iriza ubwo Sano amaze kugenda yararyamye, ariko kandi arongera arabyuka gutyo maze ugahita abyuka arasohoka. Ubwo aragenda ajya ku cyumba cya Sano, arahagarara ariyumvira, maze ako kanya ahita avuga cyane ati ndabishaka. Nyagasani. Sano arasohoka ati Iri nturaryama, ushaka iki se ngo ngufashe? Iriza ati ndabishaka. Sano ati ushaka ibiki se? Iriza ati nshaka yuko turarana. Sano ati kandi utabishakaga kare? Iriza ati nyine nabishakaga ariko nari mfite ubwoba. Sano ati ufite ubwoba bw'iki se? Uraninya? Iriza ati ntabwo ngutinya, ariko nyine mfite ubwoba bwo kurarana nawe turi ku buriri nyine twenyine. Sano ati none se mu by'ukuri hari icyo nagutwara? Iriza ati simbizi, ariko nyine biri kuntera ubwoba. Ubwo se nimbabara? Sano ubwo araturika agaseka ati urababazwa n'iki se Iri? Urababazwa n'iki? Ko nta kibi nagukorera, urabuza kubabazwa n'iki? Icyaba icyo ari cyo cyose ntabwo nakubabaza. Ibyo uri gutekereza byose n'ibiri kugutera ubwoba we byirengagize, wumve yuko iri ngiri ari ijoro ryiza hagati yanjye nawe, kubera ko ugiye kurarana n'umugabo wawe. Reka gutekereza rwose ibintu byinshi. Icyo nakubwira rwose kuba barabyibagirwe pe, byibagirwe. Ibintu byose ni gake gake. Unababaye kandi natuma wongera ukamera neza, nyizera. Singo. Iriza ati yego ndakwizeye. Sano ati ubu noneho nta bwoba ufite? Iriza ati yego nta bwoba mfite. Ubwo nta kindi cyabaye. Sano ahita amuterura maze akamwinjiza mu cyumba, ubona yuko bishimye. Maze kumenya ko ntako biza kugira inshuti magara, ntiwakwiyumvisha uko mba niyumva nk'iyo turi kumwe. Bwarakeye kuri munsi mu gitondo tugaruka hano mu bitaro. Haba hari icyumba cyicayemo mama Iriza, ndetse kandi ubwo bari kumwe na papa Iriza. Biba bisa nkaho hari umuntu bategereje, maze ku kanya hahita hinjira mama Vanira. Ubwo barasuhuzanya maze mama Vanira ati nishimiye ko mwazindutse nk'uko nyine twabyumvikanye. Amakuru kise y'imyaka yose itambutse? Papa Iriza ati amakuru ni meza n'ibibazo byinshi cyane. Mwebwe se? Mama Vanira ati natwe turaho nta mahoro, urebye nta kibazo, gusa nyine ntunguye no kubona rwose mwaje mwenyine. Mama Iriza ati birababaje rwose wa mubyeyi we, birababaje cyane kuba duherukana uduhereza, ariko tukaba twongeye guhura imbokoboko, twebwe ntacyo tuguha. Papa Iriza ati utwumve neza wa mubyeyi we, iyi si nawe urayizi, ino si yiha ibyo ishatse ndetse n'uwishatse. Nyagasani. Mama Vanira ati mushatse kuvuga iki? Mama Iriza ati wa munsi twajyanye umwana kwa muganga maze batangira kumwitaho, ariko batubwira ko nta kigenda, babonye bikomeje kwanga, kandi nyine nawe urabizi ibitaro byo mu cyaro nta kigenda. Baduhaye transfer ngo tumujyane ku bitaro bikuru, maze bazana ambulance, maze ubwo turi mu nzira umwana bahita batubwira ngo birarangiye. Nyagasani. Mama Vanira ati umwana wanjye Vanessa yarapfuye, bucura bwanjye? Papa Iriza ati utwihanganire rwose wa mubyeyi we,
Mama Vanilla ati oya sinabyizera. Yahise asohoka maze Mamiriza ati none ko agiye, ubu nagiye guhuruza abaganga bagenzi be bakatubaga turi bazima, akadushinja ko twamwiciye umwana. Papiriza ati ariko ubundi uri umusazi, batubaga se batubaga kubera iki? Urabona uriya mugore kuko ari uwo gukora ibintu nk'ibyo ngibyo, ko hano hantu usaraho kuvurira abantu naho kubabagira. Mamiriza ati abantu we ntabwo bazi, si ukudukuramo impyiko se bakajya kuzigurisha, kandi rega nta n'uwabimenya kubera ko bino bitaro nabonye ari binini cyane. Papiriza ati icyo ni ikinyoma turi kubeshya kiri kugutera ubwoba ukavuga gutyo, nucikwa ukavugishwa uratuma tuvumbura kandi turanamubwira ibya za miliyoni ze. Mamiriza atari ko ahari ubanza rwose miliyoni ze atazitayeho. Ese ubundi ni gute yaduhaye umwana ngo tujye kumumuvuriza kandi nawe ari umuganga? Papiriza ati hanyuma se yari kubona umwanya wo kuvura umwana we kandi arimo guhunga umugabo we? Ahubwo se ndibaza nanjye ibi ngibi nibirangira turakora iki? Iriza we biraza kugenda uti? Mamiriza ati nakubeshye, bino bintu birakomeye cyane rwose ku buryo twanafungwa. Twariye amafaranga y'abandi, umwana we twamureze uko twishakiye kugeza n'ubwo dushaka no kumugurisha kuri uriya mugabo. Uyu mugore aramutse abimenye twapfa. Rero n'ubundi reka turangize nyine tumwumvishe yuko umwana yapfuye, ubundi twigendere tuve mu Rwanda. Papiriza ati hanyuma se turajya he ko wabonye ko n'uriya mugabo yaretse ibyo kujya mu Bufaransa ngo batamufata, keretse tugiye muri Kongo? Mamiriza ati Kongo byatugora, reka tujye mu Burundi nibo byibura bavuga ururimi twumva. Papiriza ati reka nituva hano turaza kubipanga neza. Ariko hagati aho ubwo atarakomeza kuvuga, Mama Vanilla ahita yinjira maze ati munyihanganire ko ninze, nari ngiye kuririra hanze aho mutareba. Mu by'ukuri ngiye ntabwo nkunda kurira nyine abantu bari kundeba, gusa ndababaye cyane pe. Nari maze imyaka myinshi nitegura kuzabona akana kanjye, none ngo nta nubwo kigeze karenza imyaka 6. Mamiriza ati byaranze rwose pe, Imana yaragakunze kuturusha, Imana yagakunze kuturusha. Mama Vanilla ati nta kundi, none se amafaranga byagenze biti? Mamiriza umuhanga mu kubeshya ahita amubwira ati ariko ubundi ari amafaranga wari wayakuye he ko yari atwicishije? Watubwiye ko mu isakoshi harimo amafaranga tugira ngo n'udufaranga dukeya turaho. Tugeze kwa muganga tugiye kwishyura turikanga, abaganga barayabonye ukuntu yanganaga, baravuga ngo turabajura, bahamagara polisi. Ubwo bagiye kudufunga tuvuga yuko ariyo twatoraguranye n'uwo mwana maze barayatwara. Yagasani Mama Vanilla ati ndumva narabashyize mu bibazo rwose mu mbabarire, mwagize Imana ahubwo bari no kubafunga. Gusa ariko icyo numvise nuko abaganga bashobora kuba bararangariye muri ibyo by'amafaranga bakibagirwa kuvura umwana wanjye bikarangira apfuye. Papiriza ati n'ubundi niko byagenze, bagumyaga nyine badushinja, bahamagara ambulance byakomeye n'ubundi umwana ageze kure hafi no gupfa. Mama Vanilla ati nta kundi. Ubwo Mamiriza ati none se ubundi uriya munsi byari byagenze gute? Mama Vanilla ati kugira umugabo mubi biragatsindwa mw'abantu mwe, ariko ni kuriya byagombaga nyine kugenda, kandi rwose ntacyo mba nifuza kubivugaho, mwakigendera niba nta kindi mumbwira. Mamiriza ati nta kindi, kandi rwose murakoze kuba rwose mwaduteze amatwi, Imana ikomeze ibarinde. Bahise bagenda, Mama Vanilla arafunga asigara aho ngaho ababaye cyane agahinda ari kose. Yagasani wowe ndanagushimira byimazeyo, mvuga ibyiza unyeretse, ubushuti budafite uburyarya. Tugarutse kuri Sano ari kumwe na Lucas bicaye hanze mu rugo kwa Sano. Lucas ababwira Sano ati Sano, ubu ngubu noneho byabaye seriye cyane rwose pe. Ese ubu niko yatinze kubyuka wamukoreye ibiki uriya mukobwa na kuriya mugore wawe Iriza? Sano ati ariko ntukavuge gutyo Luka, namukoreye iki se nyine? Yavuze ko ashaka kuruhuka kandi birumvikana nyine kubera yuko amaze iminsi afite stress nyinshi. Lucas ati naruhuke pe. Hanyuma se ngo tugiye gukora iki? Sano ati nkuko nyine nabikubwiye, ndashaka yuko ujya mu cyaro kunzanira Mika kuko kuri telefone ho namubuze. Ikindi kandi uramfasha unshakira umuganga twavugana nkumva niba yafasha Iriza kuba yakira.
ikindi kandi nshaka gutangira ni ugushaka umuryango wa Iriza. Lucas ati ngo iki? Ubwo si ibyo bintu uzabifatanya gute n'akazi kawe bikunde? Sana ati nyine niyo mpamvu ngukeneye. Lucas ubwo aramusubiza ati Mika ndajya kumuzana, nubwo ntazi ngo ni hehe haba, iby'umuganga rwose byo simbizi kubera yuko buriya ntabwo ntekereza yuko Iriza yakira pe. Gusa ariko nanaganiriye na wa mukobwa Vanilla nyine umwe twasanze muri hoteli, ambwira yuko nyine ari umuganga w'amaso kandi mfite nimero ze, sinzi niba twamuvugisha akaduhuza nyine na nyina. Sana ati mubwira ahubwo kugira ngo bwire mvuganye nawe, ariko nizere ko nyina ari umuganga w'inzobere, sinshaka abaciriritse. Lucas aramusubiza ati mu by'ukuri ni umuganga ukomeye, wa wundi utakuvura igihe cyose ushakiye, ahubwo nyine agira igihe abonekera. Ikindi kandi numvise ni uko akora mu bitaro bikomeye cyane. Si nibyo gusa kandi buriya mama wuriya mukobwa Vanilla numvise bavuga yuko yabyitoreje hanze, nyine ni umuganga wizewe. Sana ati mvugishiriza uwo mukobwa nta kibazo Vanilla, cyangwa se ume nimero ye muvugishe amuze na nyina. Nshaka yuko bikorwa vuba, ubundi umugore wanjye akambona nk'uko abyifuza. Ndumva nshaka gutuma inzozi z'umuntu zibimamu ku nshuro yanjye ya mbere. Lucas ati urukundo ni rwiza koko, nibwo mbonye washishikaye witaye rwose ku bintu. Sana ati rega mani buriya nkunda umugore wanjye Luka, ntacyo nazamukorera byibura ngo yishime, nanansaba kujya ku kwezi n'amaguru nzajyayo. Lucas araseka ati ariko nkundiye abana bari mu rukundo ye, mutekereza amacuri. Gusa nyine ibyanyu biranatangaje pe, ukuntu mwahuye mukanabana mu mikino none bikaba byabaye ibyanyabyo, ni ukuri biratangaje. Ariko si ubundi ababyeyi ba Iriza abo bite? Sana ati abo ngabo bareke rwose kubera yuko nta n'umwe umufiteho uburenganzira, nabo kumukoresha ibyo bashaka gusa, nkaho bumva yuko nta marangamutima agira. Hazagira n'uwibeshya agahinguka hanavuga ngo Iriza n'umwana we, na nyuma y'ibyo bamukoreye byose nzahita mbafungisha bumirwe. Iriza nta babyeyi agira, niyo mpamvu ndimo ndabamushakira, bariya ntacyo bamumariye, ntacyo baricyo. Lucas ati ewana ni we mugabo kabisa. Sano atariko njye baranzi. Bakiri aho Iriza arasohoka ati sheri. Lucas avuga gake ati mani basigaye bakwitana sheri se? Sha nanjye ndahasamye kumva abandi basigaye bitwa ba sheri. Sana ati urukundo mani rwabaye urukundo wa muntu we, nucunga nabi ijuru tuzarijyamo mani usigare mu isi. Reba ariko ukuntu ufite umugore mwiza bro, wabibonye se? Buri uko murebye numva nahita murya ari muzima mani. Lucas araseka ati koye. Iriza ati Luka wari uhari nkavuga ukanyihorera? Lucas ati ko waje so hamagara sheri wawe nari kuba mvuga iki? Iriza ati ahubwo se ari hehe, cyangwa muri kumwe nawe yanyihoreye? Lucas ati oya ntago turi kumwe, ahubwo se we bimeze biti ko mwakundanye nimumbwire. Iriza ati ntiyabikubwiye se? Ariko nizera ko ubu ngubu yanakubwiye ko twararanye. Lucas ati nibyo ariko ko umugore n'umugabo bagomba kurarana, ahubwo se wumvise kurarana n'umuntu ukunda bimera gute? Iriza ati nukuri numvise ari byiza, ariko ntago Sano njye nabimubwira ko ari byiza. Nabyishimiye gusa ariko namubeshye ngo ndananiwe kugira ngo atagira nyine ahantu aza kujya. Sana ati humura naho njya. Iriza ati nganyumvira, wanyumvaga ukanyihorera? Ubwo Iriza ahita yigendera. Lucas ati sha umugore yashimye urugo pe, reka nigendere. Sana ati atarushima se wagira umugabo mwiza nkanjye nturushime? Genda nyine ahubwo unzanire Mika unankurikirane rwose by'uwo muganga, kandi nshaka kurara rwose muvugishije. Lucas ati nareba imana ndakubwira. Musore ahita agenda. Sana ubwo yinjiye mu nzu maze ajya mu cyumba asanga Iriza yaryamye. Aramubaza ati se ko haraye kuryamara ni amahoro? Iriza ahita abyuka ati ntago mbiharaye kubera yuko nishimiye kurarana nawe pe. Sana ati ndabizi ko wabyishimiye kandi rwose nanjye nabyishimiye. Yamwicaye iruhande. Sano ati mu by'ukuri ntago nigeze ntekereza ko iri joro rizigera ribaho mu buzima bwanjye, gusa ariko nyine wakoze kuba watumye biba, nizere ko wishimye. Iriza ati reka kuvuga rwose ibyo bintu pe, ubu ngubu wanabona uri kundeba. Sana ati none se mu by'ukuri kukureba ni ikibazo, nturi umugore wanjye? Wababaye se? Iriza ati mbabazwa n'iki se? Sano ati nyine ejo wari ufite ubwoba ngo urababara. Iriza ati oya ntago nababaye.
Sano ubwo aramubaza ati ariko se ubundi wari kuba ubabazwa n'iki? Kuki nakubabaza? Iriza ati nyine niyo mpamvu nta wundi mugabo nifuza mu buzima bwanjye uretse wowe. Umugabo urinda isezerano rye yavuga ngo ni gake gake akaba ari uko bigenda. Sano ati ese ubundi ni ibiki bya gake gake ubundi uri kuvuga? Iriza ati ntago mbizi. Sano ati iri iyo uyu munsi utagera rwose agahinda kare kuzanyica pe. Bakiraho telefoni ya Sano irasona maze ati Lucas kandi waranshakira iki? Ahita yitaba talo. Muravuganye? Yego. Oya nta kibazo. Ukimuhe nimero yanjye anyohereze adresse zaho tuze kujyayo. Sawa nta kibazo. Ubwo ahita kupa maze Iriza ati ni hese kandi mugiye? Sano ati mu by'ukuri shaka gutuma inzozi zawe zibima musheri. Iriza ati ngwiki? Ni surprise umfitiye? Sano ati yego niyo. Iriza ati ngize amatsiko. Sano aturabyishimira rwose ndabizi. Kandi icyo uzajya rwose ushaka cyose ujye umbwira. Uko cyaba kimeze kose nzakiguha. Iriza ati icyambere nagusaba undinde kuzageraho nongera guhura n'ababyeyi banjye bandeze ndetse kandi n'uriya papa wawe rwose abo bantu ubandinde. Ikindi kandi ntuzatume ngira umunsi n'umwe nirarana rwose mu minsi yose nsigaje kuri ino si. Sano araseka ati ntugishaka kwirarana se? Iriza ati wapi ntabyo nshaka. Sano ubwo aramubwira ati ntugire ikibazo umugore mwiza ntabwo uzigira wirarana mpari. Hagati aho ariko nyine mu kanya ku mugoroba hari ahantu tugiye kujya, hari umuntu tugiye guhura. Iriza ati nta kibazo. Dafite uburyarya wankunze naho nayandi mahitamo ufite ubu noneho maze kumenya ko ntako bisa. Hagati aho ubwo tugarutse hamwe Kelly aba Juri aba yicaye mu cyumba wenyine nuko Kelly akahita yinjira. Kelly aramubaza ati ariko na n'ubu ngubu ntushaka kumbwira ikibazo ufite? Juri ati se ubundi Kelly waretse kumbangamira, niba nashaka kuba nabikubwira uramatiriza kubera iki? Niba wandambiwe umbwire nisubirire iwacu harahari. Kelly ati ibyo ntabyo mvuze, gusa ariko nawe rwose witwara nabi pe. Ubwo se umuntu uhora umeze gutyo kuko azabyara umwana umeze ute? Uzi yuko umuntu utwite yitwara bigira ingaruka ku mwana atwite? Juri aramubaza ati ariko se ubundi ubizi gute niba nzamubyara? Kelly ati nanga iyo utangiye kumbwira ibyo bintu. Ariko ubundi Juri uragira ngo nzakora iki? Ntako nakugize, ariko Sano ntagava mu mutwe wawe pe. Nzakora iki? Basi se uzatuza ari uko ubonye imva ye? Juri ati namaze kwemera ko Sano ntamubona Kelly. Nari nyishidikanya ariko ejo bundi narabyemeye kuko niba umuntu asinda avuga umugore we kandi batanakundana sinzi ibyo naba nirukankaho ngo ni ibiki. Kelly ati ariko ubundi by'abagore n'abagabo urabizi, wenda baranakundana. Rwose Juri kuguma wirukanka inyuma ya Sano ni ukwangiza ubuzima bwawe no guta igihe. Juri ati ndabizi ariko yarambabaje. Twakundanye atankunda kandi rwose ngewe nari nzi yuko ankunda. Kelly ati ariko nawe urabizi ko atari we wabikwibwiriye ko agukunda, ariko weho warabimubwiye ndetse kandi rwose bimushyiramo bituma yanga no kukubabaza kubera yuko ba papa wanyu bari inshuti. Juri ati byibuza yari kunkunda cyangwa se yandeba nyine akanyifuza, ariko nta nubwo yanyifuzaga. Kelly ati ibyo rwose bivemo Juri, reka dutangire dutegura ubuzima bw'umwana uzabyara, dutegura ukuntu azabaho, ureke ibyo kwirukanka ku mugabo ufite umugore. Juri ati Kelly niteguye gukora rwose icyo umbwira cyose, ariko nawe hari icyo ugomba kunkorera. Yagasani. Kelly ati ni igiki? Juri ati nyizera sinkeneye Sano pe, nta nubwo nzongera gutekereza kutabyara uyu mwana. Njye nawe tuzabana tunamurere, ariko Sano yarambabaje. Njyewe ntacyo nzi namukorera, ariko nshaka yuko wowe ugira ikintu umukorera maze nawe akababara. Nyagasani. Kelly ati ibyo nibyo ushaka? Juri ati rwose pe, gusa ariko ntubikore kubera ko mbikubwiye, ahubwo ubikore niba wemera ko Sano yambabaje. Kelly ati yarakubabaje rwose ndabizi pe, ntugire ikibazo rero, niba ushaka yuko nanjye namukubabariza nzabikora, ahubwo ryari? Juri ati n'aka kanya wabikora. Wowe ushaka ikintu nyine umukorera kimubabaza kandi ababare bya nyabyo,
gusa ariko ntihazemo ibyo gupfa. Nyagasani Kera ati ntugire ikibazo, niba kubabaza Sano aribyo rwose biratuma wishima, nzabikora bitarenze ejo. Jura ati ariko tuzahita twimuka tuve inaha ngaha kuko sinshaka rwose kuhatura. Kera ati nta kibazo. ubushuti budafite uburyarya, wankunze nkaho n'ayandi mahitamo ufite, ubu noneho maze. Amasaha ubwo yaciyeho, tugaruka ku mugoroba mama Vanilla ari hamwe akorera yicaye. Ubwo aba yarangariye muri telefone, ako kanya Vanilla umukobwa we akahita yinjira. Ubwo araza akavuga ati ma, kubera icyo utigeze uza mu rugo? Mama Vanilla ati ntabwo byari bindimo, wowe se kutagiye mu kazi? Vanilla ati kariya kazi rwose ngewe sinzagasubiramo, nabonye abakire atari abantu pe, witeguye guhura na wa mugore sinafashije muri hoteli n'umugabo we? Mama Vanilla ati ntabwo narindi muri mudu nyine yo guhura n'abarwayi, ariko ubwo ari abo muziranye ntacyo bitwaye. Vanilla ati uracyari gutekereza ku byo bantu se bakubwiye? Yarapfuye nyine kandi byararangiye, ahari wenda iyo ubimenya ntiwari kwishyiramo yuko tuzamubona. Mama Vanilla ati nta kundi. Vanilla ati se mama, ko wambwiye ko abaganga barangariye amafaranga bigatuma apfa, wabajije abo baganga tukazabihoreraho ko n'ubundi aribo batumye murumuna wanjye apfa? Mama Vanilla ati ariko se wa mwana we, nk'ibyo bintu uri gutekereza ni ibiki? Kurangara nyine bibaho, nk'uko n'ubundi umuntu yapfa bamwitayeho ni nako yapfa batamwitayeho, kandi burerega umunsi wari uriya. Vanilla ati na papa ari mu babiteye, niyo mpamvu nazigera mbabazwa nuko rwose afunze. Mama Vanilla ati papa we rwose we mureke, iyo umuvuze numva ngize ubwoba, uriya ntiyari umuntu, yari inyamaswa, yari no kuzanyica. Wa mugani kwa murumuna wawe yarapfuye ni ukubera we, ariko mu by'ukuri buriya Imana yari ikwiye gutuma kuko umwana wanjye apfa, agapfa nongeye kumubona. Ubwo Vanilla ati aheza ni mu ijuru. Mama Vanilla ati Imana ikomeze imuhe iruhuko ridashira. Akana kanjye disi, kari akana keza, niyo kaza kuba kakiriho uko kari kuba gasa kose, sinzi yuko nari kuzakabona nkakamenya pe. Vanilla ati ariko nyine karapfuye mama, ndabona ahubwo babandi bari kumamagara menya baje. Vanilla ubwo aragenda, hashize umwanya aragaruka. Ubwo bari kumwe na Sano kandi afashe Iriza akaboko, baraza bagasuhuza ati mwiriwe. Mama Vanilla ati mwiriwe neza. Mama Vanilla agiye gusuhuza Iriza abona ntabwo abona, ariko kandi asa nk'umuntu utunguwe no kumubona. Umubyeyi arakomeza aramwitegereza cyane, aramureba, maze ubwo arangije ahita Nyeretse ubushuti budafite uburyarya, Nyagasani, Mama Vanilla se yaba amenye Iriza uwo ari we? Udacikwa na episode ikurikira tumenya uko biza kugenda. Nk'ibisanzwe kuri mikoro buri kumwe nanjye Alpha Sam, reka duhurire muri comment maze umbwire ukuntu muri kubyumva. Uramutse kandi uri mushya cyangwa se ubwa mbere wumvise ijwi ryanjye, wakanda kuri buto like na subscribe aho ngo hasi kugira ngo udacikwa n'ibice bikurikira by'ino nkuru ya Sano ndetse na Iriza. My name is Alpha Sam and make sure to subscribe. I love you all guys. Thank you. ibaze inshuti gikoze cyose kubwira nta kigo kinze, wanyeretse ubushuti budafite uburyarya, wankunze nkaho n'ayandi mahitamo ufite, ubu noneho maze kumenya ko ntako biza kugira inshuti magara, ntiwakwiyumvisha uko mba niyumva nk'iyo turi kumwe.